Yes, amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe aho mudukurikira muherereye hose mu mpanenye z'igihugu zigiye zitandukanye, ubwo ndavuga amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengera bwaryo, ndetse n'abadukurikira muri mu mujyi wa Kigali. Abari hanze y'u Rwanda turabasuhuje cyane, abari muri Canada, abari hirya no hino mu bice bigiye bitandukanye by'isi, muri Afurika, ubwo ndavuga Malawi, Mozambique, ndetse n'ahandi henshi hari abanyarwanda babana natwe umunsi ku wundi, United States, ubwo ndavuga California, Florida, New York, ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye. Turabakengurukiye cyane, muri abagaciro kenshi cyane, kandi muri abo kubahwa. Yes, tugiye kurebera hamwe amakuru y'imikino agezweho muri uyu mwanya. Ekipe ya Rayon ifitanye umukino ukomeye cyane na ekipe ya Marino Football Club mu kanya gatoya cyane kuri iki cyumweru ku isaha y'isaha 12 mwapere kuri Kigali Pele Stadium. N'umukino w'ishyiraniro ekipe ya Rosport yamaze guteguza abakunzi bayo ko ari umukino wo gukora comeback, kariho bagomba guhera nyine bakonfirma abakunzi bo cyangwa se nyine babizeza ko ari ekipe ikomeye kandi ije guhatanira ibikombe byose bikinirwa hano mu Rwanda, ngo guko birashoboka ko amanota atandatu ari hagati yawo na mukeba ko ishobora kuba yayakuramo. Birashoboka cyane, ndaje nguhereza imibare zishoboka ku buryo ekipe ya Rayon Sports yakuramo aya manota 6 mu gihe APR Football Club nyine yaba inafite ikirarane cy'umukino. Abariyo ndabakunda cyane, natwe mutugaragarize urukundo rwanyu mukanda subscribe rwose, nta kindi bisaba kugira mugiye mwibanira natwe. Kiri nanone kandi ukeneye kujya muri grupe yacu ya WhatsApp, turatwandikira kuri ya nimero yacu ya WhatsApp 0792 78 8 cyangwa se uce muri description y'iyi nkuru uraza kubonamo link uyifyondeho cyangwa se uyikandeho maze winjire muri grupe yacu. Ni lineup probable lineup 11 bashobora kuza kubanzamo kuri uyu mukino tugiye kurebera hamwe. Ni probable lineup irimo Impinduk zikomeye cyane, kuko umukinnyi Rwatubyaye Abdul kuri inshuro ntabwo ari buze kugaragara kuri probable lineup yacu. Impamvu murayizi yuko amakuru hari yamaze kwerekeza mu gihugu cya Macedonia muri ekipe ya FCS Coupe, bivugwa ko yatangiye no gukoramo imyitozo nkuko byamaze kugenda bicicikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ariko reka manze mubwire ko nyuma y'iminsi ibiri umukinnyi ukomeye cyane wakanyuje hano mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse rwose yari nyenyeri muri ekipe yakinagamo, ni inkuru tutakagombye kurenza ingohe. Uwo bamwita Manishimwe Jabel watandukanye na ekipe ya USM Kenshela yerekeje gukina hariya muri gihugu cya Iraq. Reka mwibutse ko tariki ya mbere Gashyantare umwaka 2024 nibwo iyi ekipe yo mu cyiciro cya mbere hariya muri Algeria yatangaje ko yatandukanye n'abakinnyi barimo Manishimwe Jabel wari wayinjiyemo muri Nzeri 2023. Uyu mukinnyi rero akaba yamaze kwemezwa bidasubirwaho nk'umukinnyi mushya wa ekipe yitwa Kuwa El Jawiya ikina mu cyiciro cya mbere hariya muri Iraq. Iyi ekipe yitwa Kuwa El Jawiya ni imwe mu maekipe afite amateka akomeye cyane hari mu gihugu cya Iraq, aho ifite ibikombe bigera kuri 7 byose bya shampiyona. Oh my god, ekipe ikomeye cyane. Manishimwe Jabel rero abaye umunyarwanda wa kabiri ugiye gukina hari muri Iraq nyuma ya Usenge Imana Foste usanzwe ukina rwose umaze igihe kinini. Uyu musore Manishimwe Jabel yanyuze muri SEC mbere iyo kwerekeza mu isonga, ndetse baje gutandukana mu mwaka 2017 yerekezaga muri Rayon Sports, batandukanye 2019 ubwo yerekezaga muri Rayon Sports, batandukanye 2019 nyine yerekeza muri APR Football Club yakiniye kugeza muri 2023 ari nabwo batandukanaga, agahita yerekeza muri Mukura Victory Sport yakiniye igihe gito rwose, ahita yerekeza muri USM Kenshira yakiniraga kugeza uyu munsi. None muri 2024 ahise yerekeza muri iyi ekipe maze kugenda nkubwira yitwa Kuwa Al Jawiya yahariya muri Iraq rwose. Ni inkuru tutagombaga kurenza ingohe, tuba tugomba kuba updating tukubabwira ngo bimeze bite. So, reka duhite dufungura na marembo yerekeza muri Rayon Sports. Probable lineup ku munsi w'ejo masaha y'umugoroba twabagejeje probable lineup iriho Rwatubyaye Abdul, kuko amakuru y'uko yamaze kuba yerekeza hanze y'u Rwanda rwose ayo makuru ntabwo twari tuyafite. Gusa kuri iyi nshuro umutoza mu bidaru bindi bya Verite TV binini rwose
biriho biratwereka ko cyangwa se nyine tugende ku bitekerezo byo umupira bagiye batandukanye rekamema byakirikare ibintu bitekerezo bya Verite TV siteke koko probable ina pumba nabahaye cyangwa se nyine tuba twaganiyeho ariyo igomba kubanzamo tazagira untera amabya ati probable ina pumba kukitabanjemo niyo mpamvu yitwa probable ina pumba rugira turushaho tuganire kipe abari uyu murusho murusho kuganira kipe yanyu ya Rayon Sport ndetse murusho kuyimenya gusa akenshi na kenshi probable hari gihibanzamo yose cyangwa se akazamo impinduka zidakabije cyane kuko akenshi ni bitekerezo by'abanyamupira bagiye batandukanye tuba twakusanyije ndetse n'ibyacu bwite bya Verite TV so ubidaru bindi by'abanyamakuru ba Verite TV biriho biragaragaza iki cyangwa se ni abahe bakenye bashobora kubanzamo nyizamo nyibisanzwe rwose ni nimero imwe mu mugongo nimero namba 1 Kadime Ndiaye kuri kabiri Serumogo Ai Omar kuri gatatu benshi bakavuga ati se ganijuru ishimwe Elia kuko tudaheruka kumubona mu kibuga aho umutoza mushyashya ntabwo ashobora kumuhereza second chance yo kuba yabanza mu kibuga gusanye nka Verite TV simbona uyu musore rwose ganijuru Elia yabanje kuri gatatu ni bugingo Hakimu impamvu bugingo Hakimu agomba kubanzamo sorry bugingo Hakimu mwabonye ko ari busige gutera kufura nyinshi zo ku ruhande rw'iburyo bugingo Hakimu yamaze kubaka ikindi kintu gikomeye cyane cyo gutera kufura ziri ku ruhande rw'iburyo ese ganijuru shimwe Elia afite ikarite yo kuza kuba yatera kufura ziburyo cyangwa se imipira y'ibitirekano yabonetse iburyo so biragoye cyane twe hano turakubita bugingo Hakimu ubwo nuguhita tugenda kuri kane Rwatubyaye Abdul nta uhari niyo makuru ahari nta gihindutse rwose Rwatubyaye Abdul nta uhari ibyo bivugwa ko Mugisha Francois Master ashobora kuza kongera kubona umwanya we muri Rayon Sport Mugisha Francois Master rwose no ku mukino wa Police Football Club ntiyarigeze abanza no muri 18 ntago yigeze agaragaramo abenshi bakavuga ati nyamaze nsabimana Aimable ashobora kuza uyu mwanya akawukina reka dushiro propose ebyiri hagati ya Mugisha Francois Master ndetse na nsabimana Aimable usanje simbona Aimable nubwo ameze neza cyane yaje gukina umwanya wa Rwatubyaye Master abikora neza cyane abenshi bakavuga ati ubundi Master yakinaga gatanu ku ruhande rwa mitima Isaac akayikinana na Rwatubyaye so ibyo bigahereza amahirwe nsabimana Aimable yo kuba yaza agatera kane none se nta kuntu umutoza yafata uyu Mugisha Francois Master agakina kane aho gukina gatanu ya mitima kuko mitima arahari ameze neza cyane kandi araguruka murabizi hari igihe rwose mitima igihe atari muri forume Rwatubyaye yakinanaga rwose na n'uyu musore Mugisha Francois Master ukabona bigenda neza rero umutoza yagakwiye gufata Master akamugerageza agakinana na mitima agasa nk'umwenge kanyina agakina kane kuko umukinnyi ukina gatanu na kane yayitera nta kibazo abenshi bakavuga ati nsabimana Aimable nawe yaza agatera kane nta kibazo yayo ni amahitamo y'umutoza aho hari proposal ebyiri hagati ya mitima Prito hagati ya Master ndetse n'uyu musore nsabimana Aimable abenshi bahereza amahirwe menshi nsabimana Aimable reka dukomeze tuyifate uko biri ariko nge shuwa yanjye nakagombye gushiraho Mugisha Francois Master ariko kuri shuwa z'umutoza rwose ari buze gushobora nsabimana Aimable nta gihinduze kuko ari muri forume zica file rwose ameze neza cyane nsabimana Aimable nyuma yuko avuye mu mvune araguruka araryana ni macacari ameze neza cyane mu kibuga hagati ntacyo duhindura kuri ya probable lineup twari twabagejejeho kare abenshi bashiragaho Kanamugire Roger abandi Ngendahimana Eric nge ntaba byati Ngendahimana Eric nimba meze neza cyane nge niwe nakubitaho ariko kubwo umutoza ashobora kuri gatandatu ashobora kuhakubita Kanamugire Roger nimero 26 mu mugongo Eric yero vumbu nzinga ndetse namuhire kefe mu kibuga hagati umusore Charles Bare iraguha haji ndetse n'uyu musore Arisene bashobora kuza kubanzamo rwose Arisene rwose Charles barashobora kuza gukinishwa kuri point nta gihindutse gusa benshi bakavuga bati kuki uyu musore Kamara umutoza arimo kugenda mukoresha imyitozo asa n'umugarura mu kibuga hagati iradukunda Pascal
kubwanje nakamubanjemo nge nakamubanjemo rwose umusore Charles barakajya pembeni ariko Charles uyu musore iradukunda Pascal n'imyaka ye nakomeje kugenda mbivuga ntabwo ari umukinyi umutoza yakwiye guhita abanza mu ngenda tekereza ko agomba kuba mwiza simbuye agomba kuba mwiza simbuye rwose uyu musore Charles Bari niho yaza kubatanga umusaruro wenda abandi bakinyi bo kuza kuba bakwitegwa kuba baza mu kibuga basimbuye twavuga Gomizi twavuga mvuye kure Emmanuel Manu wenda nawe unashobora gutungura nakaza kubanza mu kibuga bava kure ndekwe Flex nawe ashobora kuza kuba ahabaye neza cyane hari ako gatebe kabasimbura akaza kuba yagira gukizira cyo gukinishwa kuri uyu mukino ndetse na Youssef Lagbi ubona ko yakomeje kugenda azamura urwego rwe nyine mu buryo bukomeye cyane muri equipe Pro Sport nta zindi updates zihari ni probable lineup yacu tugomba kubagezaho nyine ivuguruye so ibindi turakomeza kugenda tuba updatinga mbere ndetse na nyuma y'umukino andi makuru yose arebuze kugenda agerwaho turaza kugenda tuyabageza tubabwira mu meza bite mukomeza mugira ibihe byiza turabashimiye cyane